Murakoze cyane imyitozo yagenze neza nk'uko mwabibonye yari imyitozo yo kongera imbaraga nk'uko umutoza yari yabitangiye bitubwira so navuga ko ku ruhande rw'abakinnyi twakoze neza kandi yari imyitozo dukeneye ntabwo warumaze iminsi udakora n'umukino wa gicuti bakinnyi mu mpera z'icyumweru ntabwo wasikirwa ukinnye cyari kiye kibazo uyu munsi umeze ute ubu ngubu umeze neza nta kibazo kinini nari mfite nuko abatoza bari bandurukije bari bameze nk'aho bampaye iminsi igera muri ine kugira ngo wenda mbe nduhutse kugira ngo nzatangire nyine ndi fresh meze neza so ndumva ubu ngubu natangiye ejo kandi meze neza ya ariko hari ikibazo cy'umugongo twagiye tubona kenshi utaka kuva mu kipe y'igihugu kugera ugarutse muri Lyon Sport kugera no kuri match ya pe kenshi wakomeza gutera bari imwe kugataka umugongo ni umugongo wavuje ni umugongo uzabana nawo bimeze bite byo kwivuza mbo numumaranye gihe ariko navuga kuri muragenda urashyira ko yakondi kubona n'abaganga urabibona nyine ntago yabyoroshye gukina match ebyiri mu cyumweru kandi ukoresha n'imbaraga nyinshi ugomba kwitanga uburyo bushoboka ndumva umugongo ari ikintu gikomeye tavuga ko ako kanya cyahita gikira ariko ndizera neza bitewe n'abadokteri uko bambwiye ubu ngubu ndi kugenda nkora ama exercice amwe n'amwe bambwiye kugira ngo ukomere cyari ikibazo cy'uko udakomeye neza ndumva ubu ngubu birimo biraza noneho hanyuma Kim mwakiriye mute Sugira Ernest umwe mu bakinnyi mwabanye muri ekipe ya APR mwebwe nka groupe muri rusange by'umwihariko wowe ku giti cyawe n'umukinnyi mwahaye ikaze gute murakoze wenda nihereye ku giti cyanjye navuga ko ngiye byanshimishije kubona umukinnyi nka Sugira umwataka w'umunyarwanda ari ku rwego rw'ejo rwego Sugira ariho ngiye numva ko ari ikintu cyamaye confiance numva ko kandi cyanakomeje squad ya Lyon Sport kubera ko nimba wenda twaba dufite abataka b'abanyamahanga ugasanga umubare ubaye munini ariko noneho tukaba tugize umukinnyi nka Sugira uri ku rundi rwego rw'ejo numva ko ari ikintu kiriza kuri njyewe ndetse no kuri ekipe muri rusange kuko ni umuntu utazafasha ngiye gusa ahubwo uzafasha ekipe yose so numva ko twabyakiriye neza kandi byadushimishije nk'abakinnyi bagenzi be mwarakinanye uramuzi haba mu ikipe y'igihugu haba muri APR ni umukinnyi ufite izihe karite zishobora kugenderwaho muri iyi fase retour ya Lyon Sport bo Sugira afite karite z'abataka zose zishoboka ashobora gutsindira kure ashobora gutsindira hafi ashobora akinisha amaguru yose ni umukinnyi kandi umaze kugira mentalite iri hejuru navuga ko igihe icyo ari cyo cyose ashobora gukora difference mu kibuga tubonekereza neza ko ari ikintu gikomeye wenda ekipe ya Lyon Sport yakoze kandi nzi neza ko muri ino fase retour Sugira zigaragaza ko bishoboka hari akabazo k'amatsiko mfite mu minsi ishize ndumva ari kuwa gatanu w'icyumweru cyashize niko byatangajwe ku mugaragaro ko umunyezamu mugenzi wawe Olivier Kwizera yasinyiye ikipe ya Gasogi United yo gutereye akajisho yuvubajije abantu bakurikirana iby'umupira kuvuga ko wowe nawe muri bamwe mu bakiri bato bafite impano ikomeye y'izamu ni challenge ahari ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda wamwakiriye ute nanone muri shampiyona ko ari umuntu umuzi mwabanye uzi n'icyo ashoboye bo urakoze n'ikibazo cyiza navuga ko nishimye kubera ko mwizamuka ryanjye na Olivier wenda yagiye abigira mu ruhare kuko ahanini twarabanye twarakuranye mu ma academy muri APR so navuga ko amakarita amwe n'amwe nagiye nyamukoperaho so numva neza ko kuba yaje nanone muri shampiyona y'u Rwanda ni ikintu cyiza kigiye gukomeza imbaraga kigiye no gukomeza gutuma umuntu akora cyane kugira ngo wenda akomeze ahatana nyine kandi numva neza ko ariwe kuri we ni byiza kandi nanjye kuri njye ni byiza kuko di challenge ikomeye cyane nanone bitewe n'abandi banyezamu bararimo ntago yabyoroshye no gukomeza umuntu agakorea kime ni umwaka wa mbere ukina mu ikipe ya Lyon Sport yari imyitozo ya nyuma mu mwaka wa 2019 ni nkihe message wenda ugenera bariyu by'umwihariko ndetse n'abasportif mwaka wa 2019 by'umwihariko wowe ku giti cyawe wakugendekeye ute urakoze nciyemo muri make ya mwaka wa 2019 navuga ko 70% ntabwo wagenze neza ariko 30% byagiye bigenda neza ndabishima Imana ikindi ndashima ko wenda izi sandi muzima nta kibazo cyo nicyo cya mbere
icyo navuga ku bakunzi ba Rayon Sport nabizeza neza ko ibyatambutse byaratambutse kandi ubu ngo turi gufacing undi mwaka mushashye nizere ko ari umwaka abantu benshi bari biteze so negereje nuko uzabamo ibintu byinshi kandi byiza so nabizeza ko nta mpamvu yo gucika intege kuko turacyari muri racing n'andi ma equipe nta mpamvu yo kugira ngo bacike ku bibuga cyangwa hagira ibindi bisitaza na babwira ko umwaka mushasha uzababere mwiza uko imana izabipanga ariko bizagenda ndetse n'aba sportifs muri rusange baje dukomeza gushiramo imbaraga turebe ko wenda imana yadushoboza natwe tukaba hari icyo twageraho mu rwego rw'ubuzima ndetse na kariya zacu murakoze cyane nimwe mu ya mbere y'icyumweru ariko n'imyitozo ibanziriza ikiruhuko cy'ubunani muri tegura match ya championnat muri weekend imyitozo yagenze ite imyitozo iri kugenda neza kuko ndashaka abakinnyi kugira ngo bagire intensité mwabonye ko dukora entraînement zirimo imbaraga cyane ari mu kugumana umupira cyangwa se mu kwambura umupira ni imyitozo mbona iri budufashe cyane kugira ngo tugire rythme iri constant mu buryo mwarabonye match y'ubushize ukuntu twayirangije turi hasi cyane ariko ubu ngubu turashaka kugira ngo icyo kintu tugikosore kugira ngo kizadufashe kuri match ya gasogi harabo tubona bagarutse bari bamaze iminsi badakora ariko hari n'abataragaruka kugera ubu ngubu iradukunda Eric Radu ntiyakoze Commodore Olokwe ntiyakoze Kayumba Sute ntiyakoze Commodore we none amaze n'igihe kinini adakora amakuru yawe Commodore we n'amakuru ye mfite sincèrement kuri Soter we madame we afite kubyara uno munsi twamuhaye repo kugira ngo abe hafi y'umuryango we Radu we yararangije match ya APR afite imvune na nubu turashakira ngo yivuze buhoro buhoro we na Gilbert kugira ngo bagaruke bari a 100% kuko nako twabakoresha bari 50 cyangwa se batari ijana ku ijana kuko match ziri imbere nizo zingenzi ndumva kuri za absence nizo ngizo navuga kuri Commodore nta buyobozi bwakubwiye wenda ko bamuhaye uruhushya cyangwa nta amakuru ye namake mwagerageje oya namakuru ye naragerageje no kuvugana n'ubuyobozi nabwo sinzi amakuru ya Commodore ukoca mwakiriye mute rutahizamu Sugira Ernest uvuye muri APR n'umukinnyi ubuyobozi bwa Rayon Sport bwatiye n'umukinnyi we hari ushobora kuba warusanzwe kurikirana n'umukinnyi ubona uzagufasha iki Sugira n'umukinnyi udashobora kupresenta kuko mwese muramuzi n'umukinnyi mwiza warafashije igihugu cyangwa se ni ekipe ya APR yakinye muri ASV club n'umukinnyi ufite experience n'umukinnyi ufite maturité c'est un buteur mu buryo ari budufashe cyane muri variation ya jeu yacu kuko twagiraga abakinnyi bari très technique sarponga kava muri surface agaza gusaba imipira we ni yindi profil iri budufashe cyane mu kugumana umupira mu kuguma muri surface no muri jeu long kugira ngo bizadufashe kugira ngo tugire style zitandukanye mu buryo cyobora gutsinda ama match ibi ngibi nibigorana tukajya muri yindi option cyangwa muri yindi plan kugira ngo dutsinde donc muri make no mukinyi mwiza uri budufashe ariko ikibazo ubu ngubu nuko amaze afi amezi abiri atatu adakina ama match ifo yuko tumugarurira forme no kureba match fitness ze tukamwa temps de jeu buhoro buhoro kugira ngo agaruke ikindi ndi busabe abafana cyangwa se abantu bamuyigiye kuko amazi igihe adakina nashobora kuza kuri match ya mbere mutegereze ibitangaza iwe ashobora gutsinda ashobora no gukina neza ariko mumuyigiye kugira ngo uriya mwanya wose yari amazi yari yanze y'ikibuga kugira ngo yongere kandi agaruke buhoro buhoro Radu ararwaye wakinaga wundi nko kuri kabiri naturellement Saddam ekipe yaramurekuye ibisubizo biraza kubibihe ibisubizo ni kwa kundi nk'aba technicians twaragerageje Samuel ashobora kujya ku kina commande arunuriya mwana Axel sinzi ko mwamubonye umukinyi mwiza nawe dushobora kumuha confiance turaza kwiyaranja nk'aba technicians turebe ukuntu icyo cyo dushobora kukiziba iyi group mufite hangaha niyo muri bukoreshe muri returu irabanyuze cyangwa wenda biranashoboka ko hari izindi remo dushobora kubona kimwe nuko hari nabashobora gusohoka bashobora gusohoka ubu ngubu nibishoboka kuko mercato yararangiye uguye mukira abakinnyi kugira ngo murekure kandi n'ahandi ashobora kuzakina bose baraguma muri groupe ahubwo turateganya izindi signature ebyiri mbere ya le 15 enyuma ya le 15 kuko murabizi ko le 15 niyo mercato international ufungune kugira ngo basotere badrisa nabo baze badufashe merci murakoze namwe merci parema